Kabisa bisharunga bagashaka mu bikombe ry'amaraso murashi cyane, haba mu kurasa, haba mu kuzibukira, mu kwivuga no kuvuga inka, mama murashi nkagira ubupfura. Nyamara Peter Mbamari, nyamara Peter Mbamari, dukokora tw'abakogota, abato banyita amagara y'umuyaga, abakuru bamvugiraho neza ngo hari kujya amagara hagiye amagambo. Mbamari, Mbamari. Rero munyemerere mbagezeho igisigo cyitwa ay'abasore. Oya, ngiye kubagezaho igisigo cyitwa Nzarurambaho. Ni umusore n'umukobwa babanye igihango, bavuga ko umwe atazahemukira undi iyo bagiye gutandukana. Cyitwa Nzarurambaho. Twagiye. Nshuti nakunze urw'amabara, umunsi uzabona ibarwa nahishe ibindi mu mababa, uramenye ntuzangayire kurambirwa, ahubwo uzumve ko bibaho. Urukundo ibi bibaho, si ugutindirwa isezerano, si no kurambirwa ibigerageza, ahubwo urukundo bibaho. Gusa ubu nanjye wanyumva n'inkoko yabundikiye amagi, iminsi itinze idondaho, ndetse aho ntiyahindutse iy'ubuto. Nakuryama ndaribwa imirya, yewe si ngombwa ubu n'icyo kurya, amaso yarazaho n'imye rido, dore ndarara monda imisaya inzu, umutima wacwanyukiye mu maha, dore ndarara ngera ijoro ugacya nibaza ni kuki, kuki njye? Ese ko imyaka ihaye indi, habe ngo mana ndumva ijwi, njya mbona benza ari uburo, njya mbona benza ari uburo bafite rwose amikoro, haba inoti ku ikofi, zahabu nyinshi mu ijosi, nyamara njye ndi umucancuro ukiri isazi mu ndoro, unegereje umunyamvugo nazi niba ari ingiro. Ese ubu mbaye nishuka ndenga abaha nkimuka, bafite ubundi yimitse mbarira nazibandwa nte? Kugenda ndibuka yaganye aho ndi yiruka, angwamo wese yiruhutsa nk'uw'agahinda karitse, numva ibyuzuye ikiniga nimba yusa mu mutima, ikanigi kanjye kandazwe n'urukundo rwanyuze, kuki amatage akunyatse, kuki ubugiye ngusize? Yasize rwose abyatuye, ambwiye byose byeruye, ko ankunda rwose byuzuye, ko ambuze ataba yuzuye, ko ahubwo yaba akunguye, bisa nko kugenda ari ibuye akagwa mu ruzi rwuzuye. Nahise numva nta ngufu, ndwana n'ibindushya ingufu, anzonga wese anansaka, ariko nkumva nataka, nanjye namushakaga, uw'urukundo uranyaka, muri njye inkongi irisuka, ay'urukundo ariruka, mu gihe ntuje nibuka ibyo njye nisi ibonekerwa, we ntiyatuza aratura, nkumva ndibwa imyakura, mpita ko numva nzarama, ngwa mu gituza ndegama, mpita ko numva nzarama, akomeza ambwira ibyubaka, ati gasoro kanjye natoye ko mu busore, gasego kanjye ko mu busaza, wese yise icyabuze, shyira iyo nimba numbuze, ngwamo umukundwa umumbuze, wumve ko aho ndi wabuze, ndi nk'agashyamba kaguzwe, k'ibiti byiza byabuze, wabuje byinshi nuzuye, mbese ndi inzu nziza iva, cyangwa ndi nk'imva isize ingwa, ndi nka Mirenge nta sikoti, cyangwa indege nta piloti. Yasize ansezeranyije ati hogoza ryanjye humura, cyuzuzo cyanjye wirira, kirezi kinyizihira, ndabizi uzajya unkumbura, gusa njye ntabwo uzambura. Niswe nzarurambaho, ngira ngo nzakunambaho, ni naho abanjye bamvaho, bigezwe n'aho nkurwaho, kukwanga njye ntibyambaho. Murakoze. Yari umusizi Peter, murakoze. Yeah.